uyobora isibo ni wayiyobora utazi umuryango wawe umwe rukumbi wawe ubuse ahantu ushobora kujya ufite bwa bwenge bwawe ni igihe umugabo yakubise ingumi umugore we akamukuramo amenyo bakavuga ati kadihira watanga iki gitekerezo kw'abantu ukavuga uti rero bitewe n'ubwenge mfite aba bantu mubanze mumenye ngo ni igiki cyatumye bigera mu kuba byagenze gutya. iyi ni Zabu TV. Ndabasuje mwese abakunzi ba Zabu TV, nizere ko mumeze neza, ni kwini wanyu nk'ibisanzwe. Nanjye murabona ko meze neza, ibintu byose ni amahoro, ndishimye, ndashima Imana. Nizere ko rero namwe mwishimye muri gushima Imana, ariko n'abatameze neza mwihangane. Imana ihari ku bwanyu, kandi ikindi natwe duhari ku bwanyu kugira ngo tubabwire ngo mwihangane, sivyo mukomere, turabakunda, tubitayeho. Ikindi tubafite ku mutima, mbibutsa gukora subscribe, like, share ndetse na comment. Rero abantu turi kumwe ntago nzayamura mbavuga ni ibisanzwe. Mumeze mute? Ni ibintu no gutungana, ariko hano watuzanye gukorera ibiganiro harakonje boss ready. Nanjye nago mbehe nyoroheye, ariko ubwo nta no kwifubika we ngewe ndi tuba twigize abajenzi mushaka kwica umusaza. Ngenda cyari umusore. Okay, wateguye neza, ni mu bustani. Ya murakoze. Oya ntabwo ari ubustani nyine. Aragaragara neza nyango ndi mu nzu z'Iburayi, ntabwo ari muri Afrika. Wabibonye nawe n'ubundi ntabwo ari mu Rwanda. Hazagira umakanya turebe. Kadihira ngo nimba ari ikintu yashimye ahantu wagiye umukatana umusohokana ngo ntazabiyibagirwa mu buzima nubwo yagiye Iburayi. Ntabwo yabyibagirwa rega. Imana yampaye nawe yamuha. Niba yaranembereje za Nyanza zawe yanose narinzi mu Rukara nose. Ese kaminuza wabashije kuyinjiramo we ni yararamo? Ni wayijyanyemo muri URR? Ya narahakujyanye. University of Rwanda. Igicumbi cy'uburezi. Batima za Nyarutarama na za Titanic. Dusuhuze rero abanyeshuri bahabarizwa biga babamuza cyane, tubabwire ngo tubafite ku mutima, ni mwe bacu kabisa. Karamena mahora bane nawe. Hari umusekirite wambwiye ati nari postinze nyine ka karinki kawe wakoranye na k'ikiganiro cyawe na no muvandimwe. Arambwira ati abo bana asanzwe mbafana bajya banyuraho ati iyo batambutse sinjya mbaze karita kuko amasura yabo sanzwe nyabona. Umuntu nawe yamubwira ngo ku mutima I love you, turamukunda cyane, turamukunda cyane. Ariko naka gatipe kitwa Shema ka director ka Danje mu Rwanda kukisa gatipe ni umutipe kwa ko nyine babare weze ka gatipe amatuza afite urabona ko Shema ari brother ntukajye muvuga nawe. Ntabwo nabyumvishije neza nyine. Okay nyine ukeneye nyine umuntu wagufitira amashusho meza. Hari security Byukusenge, hari security Evariste, nta wundi bavuze ngo badukurikirana amasaha 28 kuri 20. Wow turabakunda cyane. Kuvuga nyine director mwiza mu Rwanda. Shema nyine Shema director wa Dewe na record station. Biramujabutse asigaye yibagirwa kandi arashaje. Ari inyamahuha ngo niyo mpamvu ubona bihita bigenda ngo bavuga ngo ifi niyo yibagirwa cyane. wa Dewe na record studio herereye mu murenge wa Tumba. Uzamutse gatoya utaragera hejuru ku murenge, umanutse gatoya ku Kibondo ngo hari ikintu kimaze imisi kikuriza. Kihe? Ngo hari abasitari bamaze imisi baza mu Rwanda ntibamutumire kandi nawe ari championnat du monde. Ngewe urumva ndamukomeje mufasha cyo no gukora ibyanje. None iyo ubonye bahamagara abandi ntuze burantuma hamagara bajyanayo ni amahirwe. Ariko ngo hari n'abijyanayo kugira ngo bakunde. Ariko se Kagarara ntiwagiye kumwakira ku kibuga cy'indege ngo narindiyo none se kucyuriya wamuremeye we mutahuye se ko abo guhirwa abo gutunara.
uriuza amagambo Njye yavuze abwira Kagarara Abanyarwanda ati, habaho yaremeye guhirwa. afata izina ry'abandi ararishishura yongeraho akantu niwe wari mwise niwe wari mwise niwe ngo wamwimitse Ashton aravuga ngo Small. uyu ni Ashton Small. none se waribye irindi wiyitirira Oya, ni oya Kadihira. ahubwo nawe tumusabiye iyo umugisha wo kugira niyo ngo brand ambassadors hazaza niyo umuntu. brand yanjye izina ni Kadihira ntawe mu Rwanda nitiranwa nawe East ariko Africa cannot hari ikintu agusabiye iyo bavuze umugisha ubundi mwumva iki umugisha ni arakubwira ngo agusabiye umugisha umugore wawe okay, ni nawe nyine abo bantu Umugisha, iyo bavuze bazamukunda umugisha mwumva iki umugisha twumva ibyiza iyo bavuze guhirwa se byo guhirwa ni ugukora ikintu sibyo nyine kikakunyura kandi nyine ukagikora kikagenda neza kikajya mu buryo bwacyo Yeah. uko niko guhirwa se yego guhirwa mu byo ukora sava niba wenda n'urugero wenda ngiye guhirwa mu guterura ino meza sibyo uvuga uti wenda aho yatanga uhirwe mu urugero byo ukora rwumvikana nyine wahirwa urimo uterura ameza mwakwanditse Oya, muri komedi reka njye- urugero nyine nguhaye urugero ruto cyane nguhaye urugero ruto cyane ati wenda uhirwe mwana wanjye uzige kandi uzatsinde sibyo arahirwa wa mwana aragenda afite ishema aragera ku ishuri yigana ishyaka yuko n'umubyeyi yamufashije amubwira ijambo ryiza ngo uhirwe mwana wanjye utsinde bikarangira wa mwana atsinze ari amahirwe n'umugisha ikiruta ikindi ni ikihe cyangwa se kwini amahirwe n'umugisha n'umugisha byose biranga oya njye ntabwo navuga ngo ni none se iki kiruta baguhitishijemo oya kimwe watora iki icya mbere n'umugisha aya ufite umugisha se ntugire buriya amahirwe uzi bibaho ikiza se cy'umugisha ndetse wagira umugisha w'iki umugisha w'iki basi ari amahirwe n'umugisha ikiruta ikindi ni ikihe umugisha niwe wa mbere buriya ugize amahirwe abantu bakakugirira ishyari ariko ukagira umugisha abantu bakagukunda ndumva nta kintu cyiza nko kugira umugisha sibyo ushobora kugira amahirwe rimwe mu buzima sava wenda baguhaye imodoka cyangwa ubonye indege ukayipfiramo ariko ugize umugisha abantu bisi bakagukunda ukagira umugisha ugahirwa mu byo ukora ukagira umugisha imana ikakuremera ukagira umugisha mu bintu nyine byose ubasha gukora birimo imigisha ndashaka umubwire ari amahirwe ari Ntacyo- ni umugisha ni umugisha ni umugisha yabivuze ni umugisha ariko nyine tukiri aho ngaho murumva nyine niba bavuze amahirwe hazamo guhirwa sibyo Yego. abo ku bantu bazi ikinyarwanda neza cyane bacyumva cyane bagisobanukiwe ni ukuvuga ngo nyine niba ari amahirwe ni ukuvuga ngo harimo guhirwa yego mba ari umugisha noneho umugisha nta muntu ujya uwutanga ni imana ubwayo umugisha ni imana iwutanga kubera ko amahirwe nshobora kubyuka nkayagira reka nguhe urugero ariko umugisha Reka nguhe iyo urugero. uje ubundi impamvu navugaga ngo Ntabwo murasubiza uretse ikibazo nyine cyanjye nkubwire uko kiri. impamvu navuga ngo tubikomatanye byose birangana umugisha n'amahirwe sibyo ushobora kugira amahirwe ugatoragura bitanu mu muhanda sibyo ugize amahirwe ariko ugize n'umugisha yuko utoraguye bitanu wari wabuze ayo ugura agaswari cyangwa icyo wiririrwa byose urumva byose ni yewe is the same. ndashaka wapi ntabwo ibintu Is the byose same, ari kimwe muri ibi bintu bibiri nababwiye ko hari ikiruta ikindi yewe ariko ikiruta nkeneyemo ikindi ni umugisha ni umugisha ibyo by'umanza Kuko bisobanukirwa ni umugisha kubera yuko umugisha nyereka noneho impamvu igaragaza ko umugisha ari uruta amahirwe impamvu ya mbere kuko ubu hari umuntu ushobora kuzana hano kuri kamera Yeah. akakubwira none se amahirwe aturuka ku ki aturuka ku mugisha uzagira umugisha ubyara umwana amen undi agira amahirwe atoragure ko bamuha imodoka mbere na Nari mbere kimwe. Murabyumva? umugisha niwe wa mbere umugisha niwe wa mbere nyine ni ibyo bintu igiki byo kumbwira ngo amahirwe ngo y'indege kadihira nyumva nyumva mutarwana ni mu igiki mbabarire umugisha urusha amahirwe icya mbere ni uko cyose amahirwe akomoka ku mugisha ubu nonaha ubyutse bakakubwira ati tugiye kuguha amahirwe Amahirwe. tuwukwime warekarama none se amahirwe kazana n'umugisha n'ubundi ari the same ubundi amahirwe ni nko kuvuga wenda ngo umukene
umukene n'umukire sibyo umugisha amahirwe mwigeze mwumva ikintu kivuga ngo haba guhirwa ntihaba gutungana? yego akantu ngenda nagakunda cyane. none ubyutse kwini yego bakakubwira ati umugisha nguyu amahirwe nayo wahitamo iki? umugisha. njye nahitamo umugisha. umugisha ni wa mbere. uzi impamvu se? urahirwa mu by'ukuri. nyine bajya bavuga ngo amahirwe aza rimwe mu buzima ariko umugisha uraho igihe cyose. ni ukuvuga ngo nshobora kubyuka sibyo, ni urugero wenda nkatoragura kadusapoze nk'akamiliyoni sibyo, ayo mafaranga ndayatoraguye erega ugize n'umugisha yuko nta wundi muntu uyatoraguye, ni umugisha. yongeye kuri njye mbyita amahirwe. ni umugisha, ni amahirwe ariko nyamara nabaye ikibazo gikomeye no kirakomeye ariko sinzi kiracanganye. umugisha ni wa mbere. ariko n'ubundi se nta kibazo twereka twinyuragure ariko nawe nutabitubwira neza turagukubitira kuri kamera. igisubizo genda aragisengeye. twe ni umugisha. mwananiwe se baze kutubwira no muri comment abadukurikiye. twananiwe ni umugisha. njye ntago ndamanika amaboko ubwo si ubwo ngo navuze ko ari umugisha. kanze mbabwire wenda n'abandi bazatubwira. yego buriya amahirwe apfunyitse mu mugisha. ubwo igikaze ni ikihe? umugisha. kubera ko is the same kuko urumva ngenda atashye mutangiye kunshagariza njye navugaga uko umutwe ndiye wamugisha nyine direct umwiyambaze dore nawe gimbo yayinaganitse murumva yuko abaye ari ibihembo naba nabitsindiye kuko nakubwiye ko umugisha ubyara amahirwe. kubera ko nagize umugisha wo kubyuka kare ndahirwa ndasenga Imana imumugisha. wenda niyambwira uti mwana wanjye uratoragura amafaranga ngeze hanze noragura amafaranga, uwo ni umugisha ufatanyije n'amahirwe yuko nta wundi muntu yatoragura. hanyuma rero ngewe kugira nze kubyumva kuko ndi kumva utangiye kwivanga mu mutwe mugiye kumpereza urugero rwiza. sinzi wenda niba ari ariko wowe niwe nshaka ko umeze urugero umbwira ati noneho ukoresha umuntu cyangwa abantu umbwira ati ushobora kuba waragize amahirwe ya n'aya, ayo mahirwe apfunyikamo umugisha umeze uko, nibwo ndi bubyumve neza. reka dutange urugero ariko ari wowe dutangiyeho urugero kugira ngo ubashe kwiga wa mugani wiyumva ubwawe. wasugo ubu nta nubwo watanga kuri direct. nta kibazo. Imana kwini yaguhaye umugisha. mu mugisha yaguhaye izaguha gushaka. mu gushaka mu rushako rwawe izashyiramo amahirwe yo kubona urubyaro. wa mugisha w'urushako uvuyemo amahirwe yo kubyara. wabyumvise? rero umugisha Imana iha umuntu upfunyitsemo amahirwe. umugisha ni nka ambaraje yego ariko irimo ikintu Imana imbere ariyo mahirwe. n'ubundi uyu muntu watoye imodoka, uyu muntu watoye kontake, uyu muntu wagize wahiriwe washatse ni wa mugisha ariko upfunyitsemo ayo mahirwe. n'ubundi ufite amahirwe niwe ufite umugisha. yes baraza kutubwira muri comment. hanyuma tugaruke kuri topic yawe. watubwiye ngo kwiga hariya sinzi ibintu wambwiraga tuganiraho. ese nyine ikintu hari ikintu mpora nibaza nyine mba numva nakibaza abakunzi bacu bakatugira inama cyangwa bakatubwira nabo uko babyumva. ese mujya mubona kwiga aricyo kintu gitanga amahirwe muri ubu buzima gusa cyangwa se nibyo bituma umuntu agera kure hashoboka? kwiga mwe murabihira umuntu w'Imana umusitari wacu. urumva rero icyo kibazo ariko reka mbabwiye ntimugendere ngo njye narize wowe ntukoresha amarangamutima. reka ne gukoresha amarangamutima. yego urakoze cyane. icyo ni ikibazo cyiza kandi tugomba gusubiza abanyarwanda. urabajije uti ese kwiga byaba ari byo bifite amahirwe menshi yo kubaho kurusha utarize? yego dore uko bimeze. rero njye ndacyari umwana. ukoresha amarangamutima. yego njye ndacyari umwana. mu Rwanda rwo hambere hambere ryari wa mwana ko ufite imyaka 20. nyine njyewe nize amateka nkurusha imyaka hafi. yego nyine mbere mvuze mbere njye ntabwo mbizi ariko njye nize amateka si byo se? mu Rwanda rwo hambere yego kwa Gihanga Ngoma ijana rukewe n'abami si byo se? hakiriho mu bami 10 bayobora u Rwanda harya se 10
ejo nzabababwira kuri Gihanga kugeza kuri nyine mwumva icyo cyakubaza kuvuga yewe amateka ndayumva. murabona mbere gatoya yuko His Excellency Paul Kagame afata igihugu ntabwo yafashe igihugu aho ayoboreye igihugu ariko no kugifata nose si iki turabarega sawa atarayobora hariho leta mbi ibyo twabyize mu mateka kandi tugomba no kubyigishwa nyine sinabwirwa n'iki kadi ni amateka nitwayize turayiga bakadusobanurira nyine umva nyine kadihira waretse kunjyana mu bya politike ndi kuri kamera nose ntabwo ari njyewe ndagira ngo tubyinjiremo ngaho bivuge nuvuga ikibi ndakuniga ntabwo njye mvuga ikintu kibi kirazira ariko ba mukecuru na ba muzehe babyaye ba mama na ba data ntibagize amahirwe yo kwiga ntibagize amahirwe ahagije yo kwiga n'abigaga bari abana b'ibikomerezwa bari abana b'ingabo bari abana nyine ubwo b'abantu bakomeye nyine muri make urashaka ko kujya muri politike nkakubaza ku bintu bya politike kandi simbikunda ntabwo muri politike njye ntabwo ndimo ndayijyamo ndimo ndavuga ndimo ndinjira kuri cya kintu cyo ku ishuri iyo uvuze ngo hariho leta yasimbuwe yari mbi ibyo ibigaragaza ko leta yari mbi ni ivangura rishingiye ku bwoko gukandamizwa abatutsi byanakurijwemo jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ibyo byo nta kibazo tugomba no kubivuga icyo ni kiba gisobanuye ko leta yabanje ari mbi ya Kayibanda ndetse n'iya Habyarimana nubwo ntizi ibintu bya politike ibyo bigaragaza ko u Rwanda rwari ruboshye rwari rukenewe rero kubohora yego reka dukomeze bamwe mu bahejwe bari inyuma y'igihugu bashatse kuza gucungura abanyarwanda kugira ngo reka dukomeze yego sibyo yego nyine ba mukecuru na ba muzehe harimo bataragize amahirwe yo kwiga kubera ngaruka zaki kubera izihe ngaruka zababujije kwiga z'imiyoborere mibi zihezwa mu mashuri ngo abahungu ngo nibo bazajya biga ngo abakobwa ntibagomba kwiga ugasanga nyine icyo kintu cyatumye kwiga ko mu Rwanda gusa nkaho gucika intege bitewe n'ubuyobozi bwari buriho yego nyine yego ndimo ndakinjiramo neza ndimo ndakinjiramo icyo nagira ngo ngarukeho ni iki mwibuke yuko nubwo batize batubyariye ababyeyi kandi natwe baratubyara tubabo turi bubo yego uwize n'utarize ashobora kubyara umuntu sibyo hanyuma amahirwe yo kwiga ni aya ngaya uwagize amahirwe yo kwiga ushobora kubona akazi hanze y'igihugu kuko mu Rwanda badushishikariza yuko tugomba kwiga tukiga n'ibintu bijyanye n'indimi kugira ngo dukompete mu bindi bihugu urumva kuko aho His Excellency wacu yagiye akorana n'ibihugu byinshi agenda akorana nabyo ku buryo nyine hari n'abanyeshuri bo mu Rwanda bagenda hanze bakajya kwiga bakanaminuza bagakomerezayo n'akazi bigizwemo uruhare na leta y'u Rwanda yego bitewe n'imiyoborere myiza kuko ubu ngubu ariko umva nyine nibazajya bakubaza jya urasa ku ntego intego wanjye intego uzenguruka uzana amateka ya leta ya kera uzana y'ubu impamvu mazenguruka warashe ku ntego amashuri niyo turimo n'ubundi ikibazo watubajije kiravuga ngo iki amahirwe yo kwiga umuntu ufite amahirwe yo kwiga ese amahirwe yo kwiga ni menshi kurusha y'umuntu utarigeze yiga sava ni yego cyangwa oya igisubizo kubera impamvu umunota umwumwe si ibyo ndorerano ufata ikiganiro cyose kirangirize mu mateka y'u Rwanda igisubizo ku wize niyo mahirwe
kuwize niko byumva impamvu urumva azaba umwe mu bantu bize batari inkandagira bitabo ajye guhatana ku isoko mpuzamahanga ari nabyo leta y'u Rwanda idushishikariza ngo twige nubwo hari igihe ubushobozi bubura bikarangira tutize ariko badusaba kwiga kugira ngo u Rwanda ni igihugu gitoya tuzajye gushakira ubuzima hanze y'igihugu kandi tuzagende nk'impunzi tuzagende nk'abakozi bagiye gukorera igihugu. uribeshye nibyo amahirwe azana ubumenyi ariko ntazana umugisha. nibyo ariko zigiye gute nyine hari n'abakize batize nyine none ariko ubu ngubu nze nguha urugero reka tugerera kadihira ntukagire azagufata mu izosi wumvise yego reka ngusobanurire se kanyawe uretse yuko n'utarize afite amahirwe menshi kuko ashobora no kugira iyo mitungo akajya kwiga muri Action College indimi akajya hanze igifaransa akididibuza neza igiswahili neza akididibuza kuki wivuguruza urumva ni nyine kwiga ni byiza bituma wunguka ubumenyi ariko nanone ariko ubwo bumenyi wungutse ntabwo bukuzanira bushobora kutakuzana umuntu kuko ushobora kwiga urumva yego ntunabone n'akazi gusa nanone ntabwo abari kwiga ugasanga n'uriya muhinzi wasize mu cyaro ingurube ze yoroye akagutanga kugura imodoka n'abize ariko ntabwo tubacira none se uwo mugisha ukuyemo kwiga sa ukuyemo korora ariko nanone n'abize twe kubagumura sibyo n'abari kwiga ubu ngubu ntabwo twabagumura kuko nanone hari umugisha ushobora guturuka mu kwiga reka nk'urugero umenya ururimi uguhuje n'umuzungu ariko dufite n'ibigoryi byiza by'ibihoho byicaye aho ngaho birirwa binywa urumogi binywa ikibirirwa nyine ibyo ndabyumva ariko se nanone iyo turebye sibyo waba mudugudu utarize wapi nta ubundi ikintu gishamikiye kuri leta icyo ari cyo cyose ubaye utarize kandi ukeneye gukorera igihugu wakwiga udakeneye gukorera igihugu ntiwakwiga icyo bita inteko rusange wigeze uyimenya inteko rusange ese inteko rusange ishobora guteranya igatora umuyobozi utarize ese waba ubayobora ugutwi wakadihira iyo bavuze inteko rusange urayumva inteko rusange ni ihuriro ry'abantu yego siho bakemura ibibazo byananiranye yego ariko uwo umuntu wabonye baha gukemura ibibazo by'abantu byananiranye bashingira ku mashuri cyangwa bashingira ku bunyangamugayo aba yarize bashingira ku bunyangamugayo ariko kuki urinjije ubunyangamugayo reka ngurugero nta kibyo byo kwiga reka muhe urugero kadihira ahubwo reka ngurugero njye ntabwo nsobanukirwa sibyo reka ngurugero dufite famiye ebyiri imwe yananiwe gushaka kumvikana n'umugore yego urumva niba bazana mu nteko rusange yego ntibareba ngo uriya ngo afite dogitora harimo abantu barareba na wa musaza utarize ariko afite yubatse urugo neza rwe hanyuma se bakubaha umugore we bagasazana badatonganye bakamuga ati muze ngwino uganirize ibi bigoryi niba urabyumva ibigoryi nyine ndabyumva ariko se bazaza baje kurebane reka nze ngukuremo ubujiji muri aka gahanga bazaza baje kureba umudugudu wize nibajya gukemura ibibazo rero ntabwo bashingira ku bwenge barashingira ku kinyabupfura ukuntu warinze ubuhamya icyambere n'ubwenge ntabwo uzajya kuba umucamanza utarize ariko se kwe wenda umufashe ubwenge butarimo ikinyabupfura ni bwenge nyabaki ese ikinyabupfura kitarimo ubwenge cyo ni nyabaki nacyo ni iyo ngingo ninjye bayizanye mutarwanira nanone ikinyabupfura kitarimo ubwenge ntacyo nta bwenge ufite ubwenge nta kinyabupfura ese ubwenge ni iki ni ibimwirirwa muhaha mu ishuri biriya ntabwo ari ubwenge biriya ni ubumenyi ubwenge ubundi bukura mu nda ya nyoko ubwenge niyo mpamvu ushobora gusanga umuntu utazi gusoma no kwandika ariko yakora karikire y'ukuntu azagera ku iterambere akagusiga urimo urabyumva ntabwo reka batwandikire muri komenti ubwenge n'ubumenyi ni ibintu bibiri bitandukanye
knowledge and ubwenge skills. bukura ku Mwabire Mana, hariya ubumenyi abakunzi bukura mu bacu ishuri. mutaza Knowledge kurwana and imbere wabyumvise kabiri. Kadihira wabyumvise ubwenge Ibyo ubumenyi n'umubyarire abakunzi knowledge bacu. and skills. ubwenge ubuhabwa n'Imana, ubumenyi bukura mu ishuri. ariko wabyumvise niyo mpamvu uzasanga Imana ibeshaho n'uyu muntu utarize akabaho neza, ntafite ubumenyi ariko afite ubwenge yahawe n'Imana. hanyuma ubwo ari ibyo abatarize bapfa mukajya mugendamo bakandagira hejuru. ariko Imana irebera imbwa n'ihubye, yabahaye ubwenge bimu bumenyi. Njyeweho kugira ngo umpe ubumenyi wampa ubwenge, noneho nanagusetse. wamubumenyi ubwenge n'ubumenyi byose bayahana. none Imana itaguhaye ubwenge se waba ukora iki? Itaguhaye ubumenyi se bwo waba uri mu biki? ubumenyi kari bwo ubyazamo bwa bwenge Imana yaguhaye ubwenge. ubwenge bushobora kubyara ubumenyi, ariko ubumenyi ntibubyara ubwenge. icyo kintu mukimenye, ubumenyi bubyara ubwenge. nakubwiye ngo ubwenge bubyara ubumenyi, ariko ubumenyi bubyara ubwenge. ubumenyi ugiye kwiga, wize history, aka kagabo nkikorere kwi wize mumbabarire ibyo wize bintu mubarire geography, abakunzi bacu. iby'ubutabire, noneho history, amateka. ugiye gukora igitabo cyawe, ugiye kubukinga igitabo, ugiye gukora igitabo umaze kurangiza kwiga, sibyo? ubwo ni ubumenyi. ufite ubumenyi yaba agiye kuburara akakiriye. hanyuma se ariko umwana ufite ubwenge urumva, hanyuma Imana yahaye ubwenge se waraburya, ashobora kubukoresha akararira kandi atarafite ikintu. n'undi afite ubumenyi bwo kuvuga ngo njyewe ngiye gufata moto, ubumenyi nizi, ngiye gukoramo ikintu kidasanzwe, ngiye gufata moto njye nyishyiramo amazi igenda. Reka nze nguhe urugero Kadihira, ushobora kuba utarasobanukirwa. njyewe genda umusaza uramponda sinoga. njyewe mumbabarire ikiganiro tugisoreza pe. wigeze ubona umuntu afite titire ya dogitora, ayoboye ibirori, abantu baramwinubye, ariko ugasanga bazanye undi muntu, urumva Imana yihereye ubwenge arabuyoboye, izo dogitora ntazo afite, baravuze tuyu nguyu imuhanijwe nabyo byongeye. ariko n'uwa dogitora hari ahantu agera agahabwa ijambo kurusha ibindi bintu byose. cyaze nabyo da mu buyobozi nigeze kujya mu gitaramo. urambwira ngewe Kadihira utarigeze njya mu wa mbere, ndakuniga amaso y'umutwe ndayaza. ndaseka nkubaza, waba utarize ukaba perezida, waba utarize ukaba minisitiri, ibyo ntibibaho. ibyo byo ni inzozi, ni inzozi niyo izuba ryamanuka rikagwa ku isi, ntabwo waba perezida utarize. ntacyo, reka tubyanzure. uburyo bagutora ngo Kadihira ngo afite ubwenge, ufite ubwenge bw'ikizi, nta bumenyi ufite bw'uko uzayobora igihugu cyawe. iso yakubyaye yarize angahe? ariko nubwo atagize amahirwe yarize njye se ndayoboye, wese yarayoboye, amahirwe ugahita wigarura ngo yarize, wese yarayoboye. wese yarayoboye, iyi topike ninjye wayizanye, we yarayoboye, muceceke Kadihira ceceke. iyi topike yanjye ninjye wayizanye, none ndabona ahantu ushobora kuyobora umuryango wawe, wawuyobora isibo ntiwayiyobora utagize umuryango wawe umwe rukumbi wawe. ahantu ushobora kujya ufite bwa bwenge bwawe, ni igihe umugabo yakubise ingumi umugore we akamukuramo amenyo, bakavuga ati Kadihira watanga ikihe gitekerezo kw'abantu, ukavuga uti rero bitewe n'ubwenge mfite, aba bantu mubanze mumenye ngo ni igiki cyatumye bigera mu kuba byagenze gutya. iyi ni Zab TV.